world of fashion with Jiva Collections, your home of quality style. Let your wardrobe be a reflection of your finesse and personal flair. With every thread woven with care, our apparel is designed to not just look great, but feel great too. At Jiva Collections, we believe in celebrating every body type with our diverse range of stylish, high-quality clothing. We are not just selling clothes, we are curating confidence, ensuring you step out in style every single day. Experience the blend of fashion-forward trends and timeless classics in our collections. And with our inclusive sizing for ladies, gents, and children, you'll find the perfect fit that makes you feel confident and fabulous. Jiva Collections, where comfort meets sophistication. Step into your unique style today and let the world be your runway. Ubu ngubu washinze business nyine urupfu rwa Tanazi rwahindutse business Akose uri mu biki ako nta n'indangagaciro by'uri wanyu baguhaye ku buryo udashobora kugenda urya amafaranga iyo umuntu wapfuye reka tuve muri ibyo ubundi Atanazi mupfana icyo ko ntacyo simwe nanyu si musaza wawe ufite kibazo niki cyawe reka nkubwize ukuri urumva nushaka uhindura indangagaciro ube version y'umugabo twashakanye uriwe kuko aho ndabona atari umugabo mfite ni kopi y'umugabo kungusabye mukira gasozi kagatuma kukandi ngo uzamore genda ukabaza genda ukabaza kubaho bizagenda bite ariko sore reka nkubwire ngusabye amahoro kandi reka nkubwire umunsi umwe uzabyuka wikoze gutyo urabyumva umeno mutwe nkumarama ko gasuzugura wabyumvise ariko ufite amaboko n'inkagira abiri allo bakomeje kohereza bari gushyira no kuri konti ndakumva ukomeza wakire ntugire ikibazo Atanazi se ko yari umuntu mwiza oya nta kibazo kabisa kugeza ubu ngubu umaze kwishyura isanduku wababwije ukuri se ko washinze business reka kubabwira ngo isanduku wayiguze oya nta kibazo none se ko Atanazi ari umuntu wacu umva gira vuve kuri telefone dukemura ibibazo by'urugo Atanazi ari umuntu wacu umugabo mwiza kandi uri kirura kuri abantu bakuzi kuri nayishe ntugire ikibazo gahunda afite mu kanya minota mike ndagira usororo nje kureba ahantu nje kubooking umwanya ariko akabingo gaseko nka keza wowe kanimba wishyura isanduku ukishyura nirimbi wambabariye sore wambabariye uko bavuga ibigongo imihori karakara ubundi wahindutse ukamesa kamwe umva sinzahwema kukubwiza ukuri kubera yuko wararengera urenga n'inkaniro ushatse wakwibuka indangagaciro z'umugabo wari mbere yuko tubana naho ubundi ibingibi bimaze kurenga indangagaciro reka nkwihanize sibyo ibintu bivemo andi utazakora ikosa nka kubita nka kumarama kugasuzugura reka nkubwize ukuri ntago nzakomeza genda ukanungura imyitwarire yawe mibi urumva reka nkubwire nudahindura izo ngeso zawe ribira hari nzagenda mvuge yuko washinze wagiye ubunona nashinze business nyine utajya wumva reka nkubwire indazi zaguta ku gasi nakataraza kazaza kubera yuko mbese aho kugira ngo uhinduke umugabo uhora ufite version y'umugabo ibikorwa byanjye byonyine reka nkubwire ibyo shaka gukora byose urushaka rubi uyazatuma ngera ku kigo inyungu yose ndi kuyivugiraho ndakora biteze ni sawa sori ndabona wari ufite akazi kenshi ariko yenda ndashaka ko tuganira butumvikire hari ikintu ushaka kutuganira kiri sere kandi ntumbeshye mbwiza ukuri kubera yuko naricaye mbitekereza ndavuga se bino bintu ndi kubika nyirabyo aho yitegura ko yakora buri kintu cyose kugira mu kipingira ibanga ikindi mbona ikintu cyahangayikisha mukuru wanjye bano bantu niki kiri hagati yabo ubyumva nk'igihuha uri allergique ku kintu cyo kwiyubaha ntabwo rwose we no kwiyubaha mu ninzire ebyiri zitandukanye noneho kankubwire
ndisine abantu bose bariraho ngende uwo mugore w'umugabo kandi ni uwo mugabo wanjye we niwe utubaho uwawe rero ariko rwose ase reka nkubaze ayo mazi wambonanye naho nari nicaye ndahaguruka urayabona wenda noneho wambonye nikoreye tanke y'amazi ikigega ni ukuvuga wowe urandeba ukambona nk'ikigega kigendera umugore wumva umeze nk'uri gukubita urutare nyumvira nk'ibigambo uri kuvuga umugabo muzima wiyubashye nkawe pe gusa nk'umugore wamenye ibyo bigambo uri kuvuga ni ukuvuga umugore wawe ni Mukagatare nise ko abagabo disi babashuka oya nako murishuka mufite ukuntu mureba umuntu mugahita mwimajina ibihuye n'ibidahuye ese ubundi ubwo ayo mazi uri kuvuga ngo wambonanye ngo shinye umugore wari Mukagatare mayi ngiye wuje ugasanga ucometse ku kirunga noneho nkakotsa ukaririmba urwubonye jya mwiyubaha rwose amazi kuwa mbere amazi vrema mukire nkawe rifatuka ibintu ukabivugira kuri telefone aho ndusura umukire numva ufite taki y'amazi ya teta umva yakuzengereje uzafate dushe si ufite dushe yo mu nzu usura umukire benuwari yawe ugenda uyuzuza amazi y'akazuyazi amazi y'akazuyazi urayazi nurangiza ugende udibike mu bwo busa bwawe ziba buretse gato nge mbanze nkubwire nta soni aho ndi kuvuga ari umuntu nkawe bakire batiyubaha umva icyo nakubwira cyo ntuzongere kumpamagara utazanansenyera wowe abagabo ubu ingo zubu ni hatari nkaza umuntu arubatse ukankubwira uzi ko kankubwire noneho uyu mugabo Last yageze kuzajya dusohokana njye n'abacuti banjye noneho njye nta nubwo nari nzi yuko ari n'umugabo bubatse ufite umugore yari yarabimpishe nyuma ngiye kubivumbura ndavuga ati reka nyine ngende mu ghosting ariko ntago ashobora kumva mva nkubwire bikwiruga wirushye uzi ikintu ukoze cyakoze nkubwiza kuri akantu koze karankunye pe karantunguye uzi ikintu nkwemereye nkwemereye black opium eshanu imwe ebyiri eshatu black opium eshanu unutazima mbuzi kise uzi impamvu man bibahaki like kubona umukobwa aguhisha ishema aguhisha icyubahiro ndabyishimiye ibyo nabyo biri mu nshingano zanjye kuguhesha ishema nanjye no kwihesha ishema nambaye isura nziza nawe ufite isura nziza ndagukunda so it goes both ways rekeraho ngaho kandi urukego kandi mba ngira ngo energy mfite nawe cyangwa se uburyo ibintu ndi kubitwara nawe bari kubitwara ngewe simbe ndi kukubaha wowe ufite ukundi kuntu ku ruhande ubigenza sibyo kandi ndabizi rwose ko uri kubigenza neza sofa umaze kwisubiraho wikwirirwa ujya mu bintu byinshi iyo ubwiye umuntu ngo nanjye mba numva ko ari icyizere uri kungarurira ari urukundo uri kubiba ari ibintu byiza mu buzima bwanjye ndagukunda pe none se kubijina noneho kutabijina ibyo ngibyo uri kumwanjye ndi kukubaza nk'umuntu w'inshuti yawe ese wakitonze se nakubwiye ko nzakubwira okereka ndangiza ibyo ndimo ndaje nkubwira sibyo ese ko umuntu utari kwitaba telefone ndaje no yitabe nyine hazo ndugo danje no umushuti wanjye uri kumama reka ndebe nyine si ibibazo none se wemereye kureba telefone yanjye ufunga umutwe nyine kuki sigaye ufunga umutwe mubi nyine mwitabe uzi impamvu se ntago ntiwarebye umuntu uri kuguhamagara namubonye nase ntiyahereka ninde nyine wasaga bwa buhungu bwawe agari basheri so urumva nyine ntago uri tayari yo kubambwira ikintu kiri hagati yawe ndakikubwira reka manze ndagize ibintu nari
kuko ngenda munena mukamvuye hano nta gisubizo kizima mfite ndajya gukoresha ubwenge bwanjye mfite mbivumbure. Ariko sinabarenganya. Abaje twari dusangira Kacyiru. Bagezemo agataravuga ngo tujye kunywera. Amani twari dusangira nyine hano muri quartier. Banje baravuga ngo tujye gusangira ngo Kacyiru. Ese kubera iki? Tujye ku Kacyiru kubera iki? Ngo reka ngo inzoga zanga nazo ziryoshye ngo tujye Kacyiru. Ubwo bagiye kunywera mu kabari kari mu mukobwa uri aho ngaho ngo w'amabuno. Bagiye ngora za Kacyiru nyine. Ndavuga nisha abantu burya bamwe umuntu ntago banywa inzoga. Turenze ubari nka 20. Ngo bagiye kunywera ku Kacyiru ushaka ku mukobwa. Mana ya, sai ibintu biri isi. Yo, isi imeze bitese. Ndimo ndafura man. Wamagaye nka kwiyama ubu ugeze ku mugabo wanjye gute? Ako abagabo nk'abagabo bashaka kwigira bana. Ako se biri mu nibiki mu byukuri. Ibi ni bikirimo mu byukuri. Uri mu biki? Uri mu biki? Watuje uri mu biki? Ako nkayoberwa impamvu wari wigize umwana mwiza utangiye kuntaka. Ngo nagize gute nakubaye. Iki se? Kumbe diri yose urayizi. Yihe diru se? Yihe diru. Ni we master plan. Nyine yihe diru. Yihe diru. Ukifata ukagurisha girlfriend wawe. Inde se mugurisha kurinde. Pole. Inde se? Iki se? Kumana we. Ko shimye namenye ubwenge. Nyine warabumenye ni byiza. Nyine wamenye nyine ni byiza. Ubwo ngo yemera wenda abagabo bose twatwaragiye. Abahe bagabo ariko, abahe bagabo. Niba muvuganye se akakubwiye ngo iki? Akubwiye ngo iki? Nyine akubwiye ngo iki? Utu hari kutuye tunyanga, ugicisha amanyanga. Ayahe manyanga. Ngenda nkubwiye ko ibintu byose mabara twubahana, twubahana nayo ngo kunzamurira kamera, ibintu byose byararangiye. Rikishira hasi umupira hasi twubakane. Sinzi ibintu byo buri mu gihe cyose. Kuki utambona ikintu kizima? Kuki utanzana ikintu kizima? Wagabanyije amagambo. Kuki utambona ikintu kizima buri gihe cyose? Reka tunafure tunabyihore sibyo. Wafuze se nyine. Akoze urafura se muhe buryo. Urafura muhe buryo twubakire ku musenyi se. Twubakire ku musenyi. Tekereza ibintu bibiri twe tuganire kuri ikintu kibazo cyemuke. Ntabwo twakubakira ku musenyi. Iki se? Ibiki? Ngende umwana warezwe. Ndabizi wararezwe. Ndi umukobwa. Are. Ushaka kubaka urugo nka umugore mwiza. Sibyo? Kandi abagore batungana mu rugo numvise ngo ntago bajya bubaka. Ngere ndashaka kubaka. Utabishaka se nini? Utabishaka nini? Utabishaka ko kwisabira kubaka. Waretse. Ese ntabyo nshaka. Twubahane teta sitaki ibintu simbishaka tujibizira ngo mbishaka. Nimba ukeneye ko tubana ku neza najye ubanza nayo nyumva magaciro. Winshinja ibinyoma. Tuje kuginshinja ibinyoma. Niba twubahane twubahane. Ntabwo banyeneye umuntu umeze gutyo. Teta uri umwana mubi mbikubwiza ukuri. Kuki utagira umugabo wawe unanyubaye? Nyubaha twubahane twungurane ibitekerezo. Twubahane. Sibyo? Nimba turwana ikintu reka tujye twubahana ibintu byose bijye ku murongo. Sibyo? Kuki cyo sinjye abaturanye bari kukumva. Abaze bimbwiye iki? Aha ni mu rugo rwanjye. Aha ni wanje. Aha ni wanje ni kwa mama. Uri kubyumva? Nasize nyine teta. Tujye twubahana tuganire. Ndagukundura bizi. Winshinje ibinyoma. Ese uvuze gaki ntabwo umuntu yakunda. Inde se? Ni ngombwa gusakuza umugabo muzima ubundi ni gute? None kushinja abanyoma. Ahuragura ibyo bigambo. None kushinja ibinyoma. Mushinja ibinyoma. Wakuze. Nkurese muye ona kuze se ni. None muri skorere. Okay sawa. Komeza ubivuge gutyo. Twubahane tuganire ku kibazo kirangira. Nge ntabwo nukanyishinja ibinyoma simbikunda. Tutasimbikunda byose nabikubwiye. Narabikubwiye twe tuganire. Ibyabaye byararangiye. Ibyahise byararangiye. Naciye mu bibyishimo nakoze amanyanga. Ako ikurisho ntabwo wambeshyira mu byumva. Nge ura ikize. Mugurisha kuri ndese. Uravugana nese konyere kugurisha. Kwa nini? Kuyiye mpamvu. Ngende gurisha umugore wanjye ngewe. Ngende gurisha umugore wanjye. Twubahane. Banzu nyumve kuri inshoresha kunyumva ngewe. Nanjye mbabarira. Banzu yubanza nayo nyumve ntabwo ncecetse none. Tuganire ku kibazo tukirangize. Tugare ku kibazo wimbira ibintu byinshi mwana. Wimbira ibintu byinshi cyane. Nakuze bya nabi. Usibye nde? Ngaho nzirya. Pole wanga bari ukareka kuba. Babarira tukemura ikibazo ibintu no gufura byashaka cyane no gufura byarorera mwana. No gufura byarorera. Urumva no gufura byarorera. Esikosa nakoze nukuguha nkaguhani dutarukwiriye. It's okay. Uri somo mu buzima. Ariko nagusobanurira mwana. Ni nani?
Ninde? Bamenya. Mwana, Dore ngibi ndabizanye. kuyobye se? Kuyobye. Unyoba gute? Ariko ubwenye mfite n'imyaka maze muri uyu mujyi hari ubwo nayoba urugo ngewe. Nta rugo na rumwe nazi. Ibisubizanye hano gute? Kwa Kanimba. Umufuka w'umuceri? Mana y'isi nijoro. Shabani ngo bosi wawe yamwishuye amafaranga yari amufitiye y'amezi 3 ane yose yahise amubwira ngo yose yayamwishuye. Shabani uzi uburyo ari kubyina. Kanimba araje hariya hasi twari turi twese. Ahita abona abantu bose bari mu muhanda aravuga abisa bivuga mu giswahili ngo kila mtu bamupatiye byenyana ataka. Ngo kila mtu bamupatiye byenyana ataka. We bosi wawe ni umusirimu mbibonye uyu munsi. Kila mtu. Noneho tinya ho nzanye arambaje ngo ni ibiryo bingana gute byahaza urugo rwanyu. Nerura umufuka w'umuceri nzi kagiye kumbwira ngo mugabanye mujyane 210 nambwe ngo wose ujyane. Ubaze Bamenya nimba ari nibibura mu rugo garuka ujyana ibindi. Ngewe mise mbonamo akakaje ndavuga kankakuzanire ujye ukinywera. Cyako uranshimishe kabisa. Akaji niko gwanguri uvuga ati nkagurira umuvandimwe. Urishimye. Kabamo isukari se ya fresh. Ngo simbizi nagonze gusa. Upuriza ngo mugakombe ugatangira ukanywa. Ukagiramo n'uzi. Izana nkupuriza mu kanwa rero nawe ugira. Sorry. Ngaye humuriza gomba. Umva tararekore. Ubwo zumva ari ibintu bizima wagize. Wazanye. Nose ko Kanimba kishyuye arambwira ngo nako kukishyura ngo ndakishyura. Kwa isa kishura. Yari kubona nakamaro gafite agahita kishura. None se bagwa amafaranga wowe? Bagwa amafaranga. Iki? Nyine nuzuvuga ngo wese ngo bayengo byenye banataka wewe baguha iki? Ari kuri iki cyucyo. Uzi ibintu nsize hariya kuri shop banyishuriye kuri botike. Banguriye amaji, banguriye amabombo. Aka nkubwiza ukuri. Kubana na Kanimba utaza amafaranga afite kuri uyu munsi. Ubushatse bava muri aka kazi ukajya kwiyahura ukagenda ukava muri uru rugo. Kuri ikigoryi. Kanimba afite amafaranga ahagaze gutya mu muryango buri muntu uri gucyo akamubwira ngo sumama. Ariko uragiye urabeshya ushyiraho igicucu ariko kamanza nkubwiza ukuri. Uzi ko uri idio ahubwo uri idio. Wowe ikigoryi ahubwo. Gicucu ahubwo. Uri ikigoryi wowe. Boss nagarara muri salo. Ntagare muri salo agamara ashwana mabuje ndimo ndabumva. Inde? Boss. Ari muri salo. Uragiye urambwira ngo agiye kuri botike. Ariko kangubaza kimwe tuza manze ngubaza kimwe. Aho ubera ikigoryi. Agiye gushwana na mabuja wawe. Uzi telefone ari guhamagara hariya. Umuntu nimba ari guhamagara hariya atirikwa ngo ibi ngibi none tuvuga ko ibi bintu nzanye. Ni njye ubyihaye cyangwa ni njye uvuze ngo mbifate bite biza hano. None se byenye nataka yabitangiye kuri telefone. Amafaranga ateraga kubita hasi se yakubitiye muri telefone. None se Shabani ko yishimye avuga ngo bamwishuye amafaranga avuye yamwishuye. None se ko nawe umbwiye ko boss mwibonane amaso ku maso agatera amafaranga yakubita hasi mwabonanye. None se umuntu kuvugana na boss ubumeze nka uri kumwumva nge namwumvisha amatwi kuyanga. Atera amafaranga akubita ku meza. Umwakire ngo byenye munataka. Areko rezidiyo. Nawe rezidiyo wanyana yimbwa. Ugende ugahambirwa. Akira ibintu byanyu nikomeje gahunda zanya niberemo. Ubona uburyo wigira inyana yembwa ikigoryi kubereye kuri mu rugo rw'iwanyu. Rimwe nzaza aro nzagukubita ingumi Kanimba bapfa kuba yanyumva asigara numa muri iyi minsi. Agusi kurebe ko ngo siyo. Satani aracyakorasha. Cyakora si ubwo urabona umugabo mwana. Tuvugije ukuri. Gasemuzi n'ingozi kimwe. Warukoze icyo umuntu w'umugabo arifata akagurisha umukobwa bakundana. Umugore wawe. Ariko se namugurisha. Utamugurisha se buri isiyaka n'umugabo cyangwa niyo mugabo. Ariko se wabanje ukanyumva. Ko rimwe nimenya nkubwira ibintu kavuga ngo nayanjye ngo nayanjye. Kore turi inshuti umenye ko wagiye mu rukundo. Ugomba no kuba umugabo. Kima ibyo simbyanze. Banza uvuga ibintu byose. Hanyuma se niba utabyanze ibyo ukora nibi. Nyine banza uvuga ibintu byose byagenze. Jya ubanza urumve ufata impuzo. Umukobwa mukundana. Sheri wawe. Akura bizi kuntu tatagukunda buri. Waye ukamufata kujya muteza ingegereza arizo zose. Ariko sizingegera. Itari ingegera urumva wawe byo kugira ibintu by'abantu babagabo. Ujye umuntu akubwira ibintu genda ujye gusaba imbabazi. Genda ujye gusaba imbabazi. Akoze ukuntu ibintu byagenze wowe uramwe ngo ngiye gusaba imbabazi umvisha ukuri kwanjye. Ngiye utane narakundana nawe ubanza ubyumve neza. Urumva nari nakundana nawe. Ansaba pasi ambwira ngo zamuduce kandi nawe kumugira umumaro akamuha amafaranga. Si ibintu byumvikana se gutanga pasi. Uragurisha umuntu mubana. Ese atabaye sheri wawe ntiyabona mushiki wawe. Ese ni mushiki wanjye cyo dupfana. None se wowe nikukubaza atabaye mushiki wawe ni atabaye umusheri wawe ni mushiki wawe ko mwabanaga se niba ntacyo mupfana ko mwabanaga niba ntacyo mupfana ubwo se yari ibiki
yariki nyine ibyo ariko nanjye banza unyumve nanjye kuri kwanjye banza nanjye unyumve umve ko ntari nagakundana na teta we nonza kuba nkunda nawe ntabwo uri gukora ibyo bintu ibyo nta burenganzira biguha pore kubera iki ariko ibintu wakoze nyine kubera iki n'ububwa ubimenye fata inzira ujye gusaba uriya mwana w'umukobwa imbabazi tubyumvikane je mwembi ndabakunda ntugiye ngo kugira gutya buriya ntiyababaye umwana w'umukobwa yifataga gusukaho amazi buriya ntabwo uzi agahinda afite muri we kandi teta aragukunda reba indaya zose twirutsemo ureba ibintu byose twabayeho ugize amahirwe ubona umwana w'umukobwa ugukunda ejo bundi agutegura anniversaire wabona ibintu wakoze wabonye ibintu wakoze byararangiye kima arihanganye urangije umutejeje ingegera ubundi umuntu w'umukire uvuga ngo ni umukire umuntu w'umukire aravuga ngo ni bitch habaho umukire uvuga amagambo nkayo cyangwa ni ingegera oya iyo ibyo byari ibyagiye yewe ntabwo wakora amakosa ngo nkwe ibyo byari ibyagiye mwembi ndabakunda mwembi teta waramuhemukiye buriya rero mwana reka mubwize ukuri niyo byaba byarabaye kera buriya ahahiseho umuntu hari igihe rimwe na rimwe hamukurikirana Bamari yaravuze ngo ntuzifate ngo ushire umuntu mu rukundo uzi kutazarukomeza Bamari umwatabi nawe yaravuze that's a prophet to me ayo magambo avuga n'umuntu utekereza mu ntwaro mu gisubo utari umwaro mu giko waje gutanga umukobwa mukunda bumugabo ugenda ugiye gusemba bazira mwana mukobwa mani pa ibi bintu uri kubijyana hehe ibi bintu mbizanye hano bizanye hano bivuye hehe se ibintu nibyo batumije muri uru rugo barambwira ngo nono mbizanye nisha abantu mbwiye ngo mbizane hano muri uru rugo ni Kanimba babitumije Kanimba nase yabitumije gute kandi yica hano muri strategies ava muri uru rugo ndabizi ko ari hano mwari muri gushwana arongera arasohoka munongera mwinjira mu nzu ntago yigeze asohoka hano muri gushwana rwose niko bamenya mbwiye ngo mwashwanye ebana hano habura na gica urumva no twashwanye yewe ndamubwira ngo bamenye amagambo uri kumbwira atamfitiye hafi no hejuru nayiki sinkunda kumva amagambo atafite icyanyubaka mpita niterura ibintu byanjye mbizana hano nibwo muye nawe hano ese igihe mwacurije amagambo mwarungutse cyangwa mwarahombye niyo mpamvu mukomeza mukora business y'amagambo ye na business ngira ngiye nkorera nikorera ibintu gusa nago ncuruza izo nkuru zamva he nanjye he zidafite 12 zidafite umutwe n'ikibuno ngo urugo rurashwana ufite amashusho dushwana ibyo wakabibajije bamenya niwe wabimbwiye ko ngiye namashusho mfite ndabibaza wowe bimbwiye ndabibaza wowe bimbwiye ngewe ufite amashusho dushwana hano muri uru rugo habe nta make mfite kubera icyo uvuga inkuru utahagazeho sibyo nanjye nabwiraga bamenya unakajya mbira inkuru adahagazeho reka rero nkugira inama itaragakecuru sibyo yego ubutaha ujye uvumbayo ntukavumbayo wengewe sibyo nushaka inkuru zaba nyiri inkuru ujye uza kuri tere aho ibintu bibera ubibarize ariko kuza uvuga utuntu twashyishyushyu tugenda tunjya mu matwi yego ushaka kuzakubitwa n'umubyeyi utari nyoko cyangwa ujya n'ibyo bintu hanyuma ugapima utuntu ngaruka ntume n'uburyo wishura nabi hari deni nkurimo se nkurimo ideni oya urayanyishura ariko ukayanyishura nabi ukayishura so niba nkwishyura ikindi ni iki ihutuze nkutume dore ko murengwa nabi atinde musa n'impuzanye Tangije mbona ari kunyiruka inyuma ngira ngo nzi ko ari umugabo ufise umugore ntabyo narinze rirabihisha tangije nkazanye njyana abacuti banjye dushaka kwisohokera bimwe byatuma umukwe umukwe byonyine ibintu numviye kuri telefone ari nkawe noneho ikintu kibabaje kurusha ibintu byose uriya mugabo yamagaye nicanye na Poli hanze hano turi kuganira ambwira amagambo ateye ubwoba Pole ko ibintu byose arabizi basi ntiyanifata wenda n'ibintu bya kera basi Yesu kiza avuge ngo urabona mbere yuko dukundana byagenze ukuntu ubure wasanga yaragize ubwoba cyangwa se ntiyabihaye agaciro ko yarazi ko mukundana shamano bakakugurisha mwarabanye imyaka n'imyaka tureke gukundana noneho mukaba munakundana akaba akiri muri izo deal ejo yanabona n'ikindi kintu no solution nabonyeka ko igisubizo ari Shobora nangurishije bakankuramo igitereko oya nabonyeka ko igisubizo ari ugutekereza ibintu nk'ibyo ngibyo urumva teta babuja irimo narinzanye ibi bintu akambe bishyizemo hano gutya meze bite se wanjye meze neza mahoro
agaruka gutinya. Meze neza se? Meze neza. Nari maze kuzana ibintu. Ko wazanye bikeya si ibindi biri. Nazanye bikeya ko byose ntago nari kubibasha mwatumije ibintu byinshi. Nabanje kuzana ibingi imisubiro nzana ibindi ubwa gatatu byose mite mbizana mbirangiza. Barira basi twarabanye kandi nawe urabizi ko nigeze mwera umwana. Ntabwo wagenda ntabwo byakunda. Ibyo wavangura pakira wagira uti ntabwo ushobora gusohoka hangaha ntabwo nakwemera reka. Ibintu biraba biryoshye tumaje kugera ahantu heza nakubwira ikintu ukavanga iki n'iki ntabwo wagenda. Iricemo basi ntawe wamusize ariko teta ntawe wamusize. Ese nabasigaye he? Mwangera gukunda nanjye ndagukunda ntabwo ntabwo wacu. Uzamusire ubuzima twacanye muri barwe tumaje kugera. Reba iterambere ntabwo byakunda. Ntabwo wapakira bagimuke nkaho urapakira nkaho ujya nanjye ndicara kuruki Yagenze gutetse ubundi aba mabuja wa mbere mabuja ketchup na mabuja we nimwe beza ariko Soleil ko aragutuka akagutukuza niyo yaguha amafaranga niwe wishura nabi akakubwira nabi uzi ko niyo yaguha amafaranga bitewe n'amagambo abamaze kubwira n'umunwa aba yakujombe tujya kwivuza nago warya kanwa kugere kwigufa bitewe n'amagambo aba yakubwiye arakubwira akakubwira kuri umutinda akubwira nukuvuga ngo akwibutsa wowe wanyawe ibintu biri munini uzi ko mamita aje hanyuma n'umucucu aho ukaba utaranashaka byibaza nawe yageze araje ari kuri gate Karibu mami. Sawa. Ndabona usa neza. Sawa. Yega. Usa neza. Urakoze cyane. Usa neza ariko ni ibintu byanjye nyine urabizi buri gihe abantu bose bagize gutya. Hakundi ntasa neza naba mbura iki. Sibyo? Ibintu byose nziha amafaranga bahaye Imana. Umva nta kintu shinje Imana. Umva ndashyushye. Reka nguhe inkuru rero. Umva ndakubonye mpita nibuka umuntu wansuzuguye ngize gutya ejo bundi banigiriye muri arena umva buriya mukino wa basket ndawukunda kuva ndumwa pore warabizi buriya mukino wa basket uranyegaza ahantu babereye hose njyayo amfa kumenya ahantu bakina uzi ko numva ugiye kumbwa ko wagiye wenda nko mu giterane cy'abaruka mamita mu giterane ahubwo uvuga igitaramo cy'umuziki nkawuconga uriya mamita rero ugiye ari umusirimu ariko se nawe mbuzwa n'iki ntawe umuntu usaba uruhushya ntawe nsaba amafaranga yo kugura itike byose ngomba kwiha n'ubundi buzima nigi kuri mwana urumva ahubwo winca mu ijambo ngiye kubona mbona umukobwa ndamwitegereza uwagakara gateye neza gutya kambaye twenda nk'utu umva ndavuga ntimwiteta nditegereza nanjye ndavuga ngo mukaza nabwanutse nyine ngiye kubona mbona umukobwa mbirinduriyemo ikijisho aranyitegereje ubuze umukobwa kubahutse muri Kigali kweri ninde arangije aravuga ngo so wajya unyijyanira
wowe rero urimo gutungurwa n'utuntu twanjye. Ni ukuri ndatunguwe pe. Ejo bundi ngo noneho mbanagize gutya mbagiye muri boîte. Ariko sha hari indirimbo numvise yo ndayikunda ndayibyina. Ngo reka nkubwire. Iyo ndirimbo iravuga ngo I need Ibo and Shayo. Shayo. No. Iyo ndirimbo ni yamba na I need Ibo and Shayo. Shayo. Iyo ndirimbo nabonye ka kadije kagahungu kagasore kaba gafite ubusatsi gutya kandi bita Filipita. Ramutipe ndamwemera ku muziki. Urano kugira nkahitamo kubita amadolari 100. Ndagashyiramo indirimbo zose nshaka. Aha, ese ko twagojeje hanze karibu mu nzu. Hanyuma se ikiko gitose cyabaye iki? Ndimo nyine ndimo mfa. Hanyuma se gufana nuko itaha amazi. Se wagiye umufasha. Yashyushye nyine ndanyimena. Niwe waje ngo ashaka kumfasha gufura. Arangije ngo ngurema ngo bashyushye ntumbaze. Nishyushye nyine mitanimena amazi. Ariko hari n'icyokere haranashyushye niki. Mukunda kumena ibintu. Ugaca nyine nko kwitiva mu gipangu ukabona harimo umuceri akaguru k'inkoko rimwe na rimwe n'inyama zo mu nda byose babimena. Kwe kintu mutajya muhamagara abantu ngo baze babyirira. Ariko abantu paru gose basetse. Ubuse koko ari wowe. Ubwo urumva twateka ibintu tugamagara abantu bakaza tukabereza ibintu byasigaye ku meza. Ikindi kandi harimo makida, amaserviette, ubuse ibyo bintu bihabana. Biba biri upfa kuba biri isosi byose umuntu yabirya umuntu yanabimiriza kidayazimina nta kibazo babifite. Nimukajye mumena mujye utuze tubiri. Wumva nkubikiri. Wowe ntuzaza ufite inzara. Ujye uzanga bamenya guhereza ibiryo byiza apana ibyo twasikaje ku meza. Rega ndabona wari ugiye gufata inzu n'ibyangombwa byayo ukinjira mu nzu ugatangira kuvogera. No kuvuga ngo urisanga. Ndakwibutsa ko kwisanga atari ubusanzwe ibyo usanze. Urumva? Genda kuri butike unzanire brick niyo ushaka nta kindi. Ako nyine nkatwe nyine tutagenda turimo turafana cyane tugateka Kagame Paul oye turimo turabyina bya hatari. Ejo bundi Nyamirambo ivumbe yaratumutse ivumbe yazamura kupita abantu bose baragenda na cyaje kandi turi kumwe. Rose gutaje wowe. Uzi feeling zo mu kwamamaza ko mu kwamamaza bibo byahiye bari show ya hatari. N'abahanzi b'ubuntu bareba Bruce Melody. Nabushari namubonye nakingirye musi na bwiza namuti bari ngo ntantambara nero ubwoba babari benshi cyane abantu benshi baba bahari umura kagenda kishima kamamaza ubundi ikintu cya mbere nukubuzi kuvuga ngo Kagame Paul oye hari n'abakinnyi ba filime abonye yankweto Bruce Melody yari yambaye uzi umuntu waziranguye ni Mabuja Shani. Chani niwe wazizanye wenyine niwe nazibonanye zizanye. Ariko kugira abanyoko buja benshi we. Ubundi ukora he? Ufite Mabuja Shani na Mabuja Roza. Na Boss Korode. None se ko bibagiye Mabuja wanje. Na Mabuja Keza. Keza kuva naza ahubwo tutaravuga menshi. Ngo baze kubwire ikintu kimwe rero. Buriya nta kintu cyoroshye mu buzima nabonye nko guteta umukobwa muri FPR. Uzukira mudatesha. Utaravuga benshi akigenda ugahita umubwira ngo kunyata amafaranga tumumita niwe gukina ngiye kuvuga cy'abakobwa ayo wekanye ukubwira undi mukobwa muri FPR yinduka mutereta ukahita ukimubona ntabwo tuvuga ngo sheri uyu bari ngo FPR oye akatagusubiza ngo umwe demokarasi n'amajyambere oye katumukubita ikibizo ntabwo ashobora kurakara mu kanwa kawe wavuze ukabona mu kanwa kawe ngo FPR ntabwo ubundi ngiye bamenye bwo namaze kubona ko turi muri iki gihugu twumvishe neza speech ya papa wacu yaravuze ngo mwe muri intare ziyobowe n'intare ubicyavuga cyose ubu nawe rero mu ntare urimo kandi njya nkubona ubusa nk'impyisi uri intare kireka nk'ubu ngubu haba ikintu kivuga ku rwanda bya Rwanda nibwo babona ko abanyarwanda turi intare wakoze kuma amafaranga wibikaho amafaranga bame zana icyo gihumbi ubundi namutinda wiguriye fantaza nanjye kwikugurira
Nuzo uhaye umuntu unamugene n'ikintu agomba kuba yafatamo. Wazanye nkajya utanza muri swari zana njye. Ntayo nguhaye noneho. Zana amafaranga nayo wose. Nuzo nago yampaye. Zana amafaranga ya mihana. Kare inyuma ku ruhande. Hamwe hari igiti cy'amapera se abantu bakundaga kurira kirekire cyane cy'amapera y'umweru. Igipangu cya shokora. None se hariya ntabwo ari kwa Gaspari. Uri umukobwa wa Gaspari se? Ngo iki? Uri umukobwa wa Gaspari? Mani shobora. Uri umukobwa wa Gaspari?